Umunezero wacu uva mu ijuru, umunezero wacu tukora no muri iyo jambo ry'Imana. Rero turabakiriye mwese mu izina rya Yesu Kristo, kandi no muri bihe turimo byo kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi ku nshuro ya 27, dufite impamvu nyinshi zo gushimira Imana ku igihugu cyacu, ku buzima bwacu, kandi n'abantu bose bahuye n'ingaruka, abantu bapfushije ababo turabakomeza, bibuka ababo benshi n'abavandimwe turabakomeza, kandi imbaraga z'Imana, imbaraga z'ijambo ryayo zikomeze kubasanga no kubakomeza mu izina rya Yesu Kristo. Rero uko dutangira service yacu buri gihe n'uyu munsi tugiye kujya muri service yacu dusenga, imitima yacu tuyerekeza ku Mana, ku ijambo ryayo, ku mwuka wayo. Buri muntu wese akingura umutima we, akingura ubuzima bwe, kugira ngo yakire icyo Uwiteka avugana nawe uyu munsi mu izina rya Yesu. Haleluya. Tugiye rero gufata umwanya, ahuri wicaye, ahuri mu rugo, aho waba urikurikiye iyi gahunda cyangwa se uza kuyikurikira nyuma, ndagusaba kugira ngo ufate umwanya dusengane, turamye Imana. Yesu abaha umugisha. Amen. Uhoraho, ora na gazwe chane, nibyare mwe mubiganza byawe, inyenyeri noguida kwinguba byere ubasha wawe, uhoraho, urantangazwa cyane, n'ibyaremwe n'ibiganza byawe, inyenyeri no guhinda kw'inkuba, yerekana ububasha bwawe. Mwami Mana, ndakuririmbira, uri uri nkuru, Mwami Mana, ndakuririmbira, uri nkuru, uri nkuru.
uri nkuru mami mana nakuri icyubahiro uri Imana ihambaye uri Imana ikomeye turakuramya muri iki gitondo ducishije bugufi imbere y'intebe yawe imbere y'imbabazi zawe imbere y'urukundo rwawe ducishije bugufi mu kubaho kwawe no muri presence yawe uyu munsi tuguha icyubahiro tuvuga ngo uri Imana hejuru ya byose uri Imana yo kwizerwa uri Imana y'urukundo uri Imana y'imbabazi turagushimira kuko turiho muri wowe turiho muri wowe tuzabaho tugushimiye ko watumenye tutaravuka tutaraba urusoro mu nda z'ababyeyi bacu turagushimira ko b'imigambi myiza udufitiye uhora utugirira mu izina Yesu Kristo turagushimiye n'uyu munsi kuri muzima uravugana n'imitima yacu uri Imana y'imbaraga uri Imana ishobora byose nta kikunanira ijambo ryawe riravuga ngo ni wowe waremye isi n'ijuru n'iki cyananira ukuboko kwawe byose birashoboka imbere yawe mu izina Yesu Kristo uyu munsi uko tuvuga ijambo ryawe ijambo ryawe rizima ijambo ryawe rifite amugi abiri ijambo ryawe rikiza ijambo ryawe ribohora reka iri jambo risigwe n'imbaraga zawe risigwe n'umwuka w'imana imitima benshi ikorweho habeho guhindurwa habeho gukira indwara habeho kumva ijwi ryawe habeho gusubizwamo imbaraga habemo gucwakira n'icyerekezo no guhumurizwa ubutunzi bwose buri mu ijambo rya mwami reka nibyo ntari bubashe no kuvuga mwami mukabira arusheho guhishurira abadukurikiye mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti tuguha icyubahiro mwami Imana yacu reka ijambo ryawe ritembe mu mavuta ritembe mu mbaraga izina rikomeze kubaha muri twebwe mu izina rikomeye Yesu Kristo dusenze twizeye amen amen haleluya rero tongeye kubakira nk'uko twatangiye inyigisho yacu muri iki gihe tuvuga ku buntu bw'imana twatangiye inyigisho yacu zivuga ku buntu bw'imana ko twatangiye kuri Sunday ishize twavugaga ko amategeko ijambo Imana yavuga ngo amategeko yazanwe na Mose ariko ubuntu n'ukuri byazanwe na Kristo haleluya byazanwe n'umwami wacu Yesu Kristo byazanwe na Yesu rero ni byiza kumva yuko mu buzima bwacu turushaho kwakira ubuntu bw'Imana no mitima yacu tukakira ubuntu bw'Imana mu nzira yacu y'agakiza kuko turi mu isezerano ry'ubuntu kandi tukarushaho no gushingira ubusabane bwacu ku buntu bw'Imana bavuze ko ubuntu ari Kristo kandi ubuntu bw'Imana bivuze uko twanabisobanuye cyanditswe ubushize ko ari icyo tudakwiriye and ntabwo tubikwiriye ntabwo ari ikintu dukorera ntabwo bisaba kubukorera ariwo ni ukubwakira kandi uko tubwakira ni mu kwizera haleluya tukakira icyo Kristo yakoze ku musaraba tukakira
gukiranuka kw'Imana tukakira nkuko icyanze kivuga and nago tubikorera and deserved nago tuba tubikwiriye ni favor na spiritual blessing umugisha ibyo byose n'ukuri byaza ubuntu n'ukuri byazanwe na Kristo haleluya nuko bizima bwacu ni byiza ko no mitima yacu no mu guhishurwa kwacu no mu guhishurwa Kristo turushaho kumva mu mitima yacu twakira ubuntu bw'Imana haleluya ubuntu bw'Imana iyo tuwakiriye tuba twakiriye uwo mugisha tuba twakiriye gutera imbere tuba twakiriye ubutsinzi tuba twakiriye gukiranuka mu izina rya Yesu Kristo haleluya some urwandiko Paulo yandikiye abagalatiya igice cya gatano murongo wa kane aravuga ngo you have been severed from Christ if you seek to be justified that is declared free from guilt of sin and penalty and placed in right standing with God through the law iyo if you seek to be justified and declared righteous niba wifuza cyangwa se wumva ko watsindishirizwa mbuzima kubera itegeko cyangwa se kuba umuntu yahinduka umukiranutsi akumva ko gukiranuka kwe kwashingira ku mategeko cyangwa se kwashingira ku mirimo ye bibira vuga ngo gukiranuka kwacu kumeze nke it's like filth rags no gukiranuka kwacu iyo tujirwanye no gukiranuka kwacu cyangwa se bikaba bivuye mu gukora kwacu n'imirimo yacu bimeze nka bimeze nk'umwanda nago ari ikintu wakumva ko cyatuma wemerwa cyangwa se utsindishirizwa imbere y'Imana rero ijambo riravuga ngo niba wifuza niba ubyishaka gutsindishirizwa cyangwa se kwemezwa nk'umukiranutsi w'Imana ukabihabwa n'amategeko you are brought to nothing and separated and severed icyo gihe uba witandukanije na Kristo haleluya tuba twitandukanije na Kristo you have fallen from away from grace ubuvuye ukagwa ukava mu buntu bw'Imana from God's gracious favor and unmerited blessing icyo gihe tuba tuguye iyo umuntu ashatse kumva yuko afite ukuntu yakiranuka cyangwa se gukiranuka kwe kwashingira ku mategeko kwashingira ku mirimo icyo gihe tuba tuvuguye tuvuye mu buntu ubwo kenshi iyo tuvuga abantu kugwa bakava mu buntu bw'Imana icyo imitima yacu itekereza n'abantu benshi uko batekereza nuko umuntu aba yakoze ibiteye isoni aba yakoze ibyaha cyangwa se ukumva ko umuntu niba beshe umuntu niba yibye umuntu cyangwa se niba akoze ibintu bitandukanye niba yasambanye icyo gihe cyangwa se ibintu bitandukanye ikintu umuntu ya yumva yuko aguye cyangwa se avuye mu buntu bibiri yavuga ngo icyo gihe twese uko dutekereza nuko umuntu aba yaguye ariko ijambo Imana iyo risobanura kugwa umuntu akava mu buntu bw'Imana ni igihe umuntu asubiye mu kumva yuko yatsindishirizwa ubuzima bwe imbere y'Imana yakumva yemewe imbere y'Imana kubera ko ashingiye ku mategeko cyangwa se gukiranuka kwe gushingiye kukubahiriza amategeko haleluya umuntu kugwa k'umuntu ni igihe yavuye mu kumva ubuntu bw'Imana iyo umuntu niyo yaba aguye kuko iyo umuntu yaguye ariko akamenya gufata no kwakira mu mutima we imbabazi n'ubuntu bw'Imana uwo muntu aba ahagaze imbere y'Imana agatsindishirizwa kubera ko ikimutsindishiriza ari kwizera haleluya kwizera imbabazi z'Imana kwizera Kristo nicyo gituma umuntu
yemerwa imbere y'Imana kandi nuko twavuze no kucumeye gishize bibiri yavuga ngo iyo ushatse kubahiriza amategeko ukica rimwe gusa uba wisha amategeko yose nubasha ntabwo umuntu yatsindishirizwa n'amategeko ikintu kiduha kugira imbaraga mu buzima bwacu ikintu kiduha kugira imbaraga mu Kristo wacu no gushinkiriza ubuzima bwacu kuri Kristo iyo umuntu agerageze kumva yakiranuka ashingiye ku mategeko bibiri avuga icyo gihe abayitandukanije na Kristo cyanse kirakomeye abayitandukanije na Kristo bibiri avuga you are brought to nothing ubuhindutse ubusa and so separated ugatandukana na Kristo you have fallen away from grace ukava mu buntu bw'Imana Paul aravuga ngo ndico kubera ubuntu bw'Imana icyo iki tugira abo turibo iki kugira uwuriwe iyo wamaze gukizwa n'ubuntu bw'Imana haleluya nukubwakira mutima wawe nukwakira ubuntu bw'Imana mu buzima bwawe ukaguma muri Kristo kuko ubuntu bw'Imana nibo buduha n'imbaraga hejuru yica hejuru yici bigatuma twakira nuko gukiranuka haleluya kuko gukiranuka iyo tuyinjiye mu rw'Imana tukwakira n'impano ku buzima bwacu gukiranuka kudashingiye ku murimo gukiranuka kudashingiye ku itegeko gukiranuka ari impano nakira mu buzima bwanjye nakira kubera ubuntu bw'Imana nagiriwe Yesu kubera ko yahindutse ikivume kuri uwo musaraba Yesu uko yahindutse icyaha kuri iriya musaraba njyewe na kindi nukwakira gukiranuka mu buzima bwanjye icyo gihe mba ndikomeza kwihuza na Kristo nkakira ya mpano kubwo kwizera ubuntu bw'Imana uko nabwakira uko mbwakira ku buzima bwanjye ni nako nkomeza kwihuza na Kristo haleluya amen ariko igihe cyose navuye mu gutekereza ku mbabazi zinagiriwe navuye mu gutekereza ku buntu bw'Imana no kubakira mutima wanjye no kubakira mu buzima bwanjye icyo gihe ijambo Imana ivuga ngo umuntu abaguye aragwa umuntu aragwa mu buzima bwacu mitima yacu abantu benshi uko twinjira tugakira Kristo mitima yacu tukakira ubutumwa bwiza mutasome ubutumwa bwiza ngo ntabwo bunkoze isoni kuko n'imbaraga z'Imana zimesha agakiza zikanyereka gukiranuka kutavuye ku mirimo gukiranuka kuza kubo kwizera benshi uko twakira Kristo n'umuntu uko agenda yigishwa amera nk'aho asubira mu kugwa asubira mu gukirira mutima umucira urubanza asubira mu kumva yuko ahora arwana no kumva yuko yakiranuka akumva yuko atari n'umukiranutse akumva yuko atemerwa n'imbere y'Imana umuntu akarwana ukarwana Imana ikivamo nuko kubera ko harimo itegeko mutima wa na kamere yacu ikintu cyihutirwa mu buzima bwacu cyihutirwa kumvikana muri kamere yacu ni ikintu cyitwa itegeko bikamera nk'aho ibi bintu byoroshye cyane birenze uko umuntu yabyumva niyo by'impamvu byitwa ubutumwa bwiza ni ibintu birenze kubyumva ni ubutumwa burenze kubumva iki jambo Imana dusaba gusa ni ukubyakira mu mitima yacu uko wakira uko ubyizera uzisanga uri no gukiranuka ukomeza no kuba mu buzima bukiranuka atari uko urwanye nabyo ahubwo ibuntu bw'Imana buguhaye ubushobozi bwo gukiranuka iyo abantu bumvise n'amagambo y'ubuntu bw'Imana bumva yuko abantu bavuga ati okay abantu bakomeze bikora ibya oya ubuntu bw'Imana buraduha iyo tubisobanukiwe tukakira ubuntu bw'Imana mu mitima yacu no mu buzima bwacu biduha imbaraga zo gukiranuka biduha imbaraga zo kugendera muri uko gukiranuka kuko n'impano twahawe kandi uko tuyakiriye tukizera ko turi n'abakiranutsi ukabyizera nk'umukiranutsi w'Imana ibitekerezo bitangira guhinduka ubuzima bukazana bukabamo transformation
w'imbaraga z'umwuka wera. Transformation atari uko urwanya nabyo, ahubwo urakira mu mutima wawe icyo Kristo yakoze ku musaraba. Haleluya. Nsome muri Tito igice cya kabiri umurongo wa 11. Igice cya kabiri umurongo wa 11 aravuga ngo, for the remarkable and deserved grace of God that brings salvation has appeared to all men. Kuko ubuntu bw'Imana, the unmerited favor and blessing, umugisha n'igikundiro imbere y'Imana, has come forward, waragaragaye, bwaje kuri twese, for the deliverance, butubohora from sin. Ubuntu bw'Imana buratubohora, bukadukura mu cyaha, and the eternal salvation for all mankind, n'agakiza k'iteka ku bantu bose, agakiza k'iteka ku bantu bose kaje kuri twe, twaragahishuriwe, kaje kuri twese. Haleluya. Ubuntu bw'Imana buducungura, bukatuvana mu cyaha. Biravuga ngo twaracunguwe, tuvana mu bwami mwijima, twinjira mu bwami mucyo. Ikintu gikomeye no gusobanukirwa mu buzima bwacu, mitima yacu, no gusobanukirwa ubuntu twagirwe, no kubabarira ibyaha mu buzima bwacu, twezwa n'amaraso ya Kristo, ariya maraso yamenetse i Golgotha, ariya maraso avuga kuruta amaraso ya Abeli, niko Bibiliya ivuga, ariya maraso avuga kuruta Abeli, ariya maraso Bibiliya avuga. Pawulo ageze Befeso, ijambo yigishaga kubabarira ibyaha, hari ijambo ryo kubabarira ibyaha, hari ijambo ryo kubohora tuvana mu byaha, hari ubuntu bw'Imana butwinjiza muri Kristo. Iko twakira ubuntu bw'Imana, tuba tugumye muri Kristo, tuba duhuje na Kristo, kandi ijambo ry'Imana rivuga ngo abari muri Kristo Yesu bamenye ubuntu bw'Imana, batari mu bantu bumva ko bazatsindishirizwa n'amategeko n'icyo ari cyose, abari muri Kristo Yesu nta teka bazakirwa. Komeza uwo murongo aho twasomaga muri Tito igice cya kabiri umurongo wa 12. Ubwo buntu bw'Imana bwaje, ubuntu bw'Imana twakiri, ubuntu bw'Imana bukura abantu byaha, bwaragaragaye ku bantu bose, bwaje ku bantu bose. Haleluya. Ubuntu bw'Imana, haleluya, it has trained us to reject. Ubuntu bw'Imana buragutoza to reject, kwanga. Haleluya. Umva ukuntu kenshi n'uburyo kenshi itegeko abantu bariyumva, umuntu aba yumva yuko abantu kugira ngo dutume badakora ibyaha, badasubira mu byaha, nuko twabigisha amategeko y'Imana, amategeko cumi y'Uwiteka. Ariko ijambo ry'Imana uko ritwereka, twasomeye n'ubushize, biravuga ngo imbaraga z'icyaha ziri mu itegeko. Uko umuntu mubuza gukora ikintu, niko imbaraga zo kugikora ziyongera muri we. Ariko ubuntu bw'Imana uko bwigishwa mitima yacu, uko tubusobanukirwa mitima yacu, ubu buntu bw'Imana uko tubwakira bo ubwabo, ubuntu bw'Imana buradutoza, buragutoza. Umuntu yisanga mu mutima we, niyo navuga, umuntu yisanga mu mutima we atari ibintu akoreye, atari ibintu arwana nabyo, ahubwo ubuntu bw'Imana ubwabo bukagutoza kwanga and renounce all ungodliness, kugira ngo wange kandi ukareka ibintu byose bitubashe Uwiteka, ibintu byose bitubahisha Imana. Ubuntu bw'Imana ni bwo butwigisha kubyanga, ubuntu bw'Imana ni bwo butwigisha kubireka. And worldly passion,
n'ibintu byinshi byo gukundira ry'isi, passionate desires and worldly desires, ibintu byose byinshi irari rya kamere, irari rya maso, ni no kwi no the lust of the flesh, the lust of the eyes, and the pride of life. Ni bibone b'ubuzima. Hallelujah. Ibintu by'ubuzima, gukunda isi, gukunda irari ry'ubuzima, gukunda icyaha, gukunda kamere, kuko ikintu gihari nuko ubuntu bw'Imana buza ku mitima yacu, buza mu buzima bwacu bwo mwuka, tugatozwa kwanga ikintu cyose kicya ubuntu bw'Imana bwo budutoza. To live discreet, bigatuma tubaho mu buzima temperate, self-control, ubuzima butuma twera imbuto nziza, ubuzima butuma tubaho dukiranuka utarwanye nabyo. Devout spiritually whole lives in this present world, muri isi iki gihe ubuntu bw'Imana butuma twanga kubaho mu buzima buriya buzima butubahisha Imana, tukabaho mu buzima bubahisha Uwiteka. Haleluya. Iyo umuntu yumva ubuntu bw'Imana, kuko ubuntu bw'Imana nibuduciraho iteka, nago butuma umuntu yumva akira urubanza. N'igihe umuntu akoze icyaha akaguma mu buntu bw'Imana, akumva umutima we utamucira urubanza, akumva yuko ari umukiranutsi w'Imana, aba afite imbaraga hejuru y'icyaha. Bibiliya avuga uko twasomeye n'icyanditse n'ubushize mu Baroma igice cya gatandatu umurongo wa 14, aravuga ngo for sin, kuko icyaha, will no longer be a master over you, ntabwo kizongera kugutegeka. For sin shall not any longer exert dominion over you, ntabwo basha, ntabwo icyaha kizakomeza kugutegeka, ntabwo cyakomeza gutegeka ubuzima bwawe. Since now you are not under law, kuko utakiri munsi y'amategeko as slaves, but under grace as subjects of God's favor and mercy. Hallelujah. Turi abantu bari munsi y'imbabazi n'igikundiro cy'Imana, uremerwa imbere y'Imana. Iyo umuntu yakiriye Kristo, iyo umuntu akomeje kumva kwakira ubuntu bw'Imana mu buzima bwe, ikintu gikomeye agomba kumva nuko afite ubutware hejuru y'icyaha. Kuko turavuze na kamere umuntu ahabwa iyo umuntu amaze kwakira Kristo, ni kamere yo gukiranuka, ntabwo ari kamere y'icyaha. Tukakira iyo mpano yo gukiranuka, tukakira iyo mpano y'ubuntu bw'Imana, turabyakira mu kwizera mu izina rya Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Abaroma igice cya gatanu umurongo wa 19 haravuga ngo for just as through one man's disobedience, his failure to hear, his carelessness, the many were made sinners. Haleluya. Kuko mu cyaha no kutumvira by'umuntu umwe, failing to hear, this heedlessness and carelessness, the many were constituted sinners. Mu cyaha cy'umuntu umwe ari we Adam, abantu bose twahindutse abanyabyaha. Haleluya. Niyo wagira neza utarakira Kristo, niyo waba umuntu mwiza gute, umuntu ukiri muri munsi yo kuvuga ya Adam, haleluya, haba hari kuvuga ngo uri umunyabyaha. Niyo wagira gute, niyo kubera ko icyaha cy'umuntu umwe ariwe Adam cyaduhinduye twese abanyabyaha. So by one's man obedience, kubwo kumvira k'umuntu umwe ariwe Kristo wazanye ubwo buntu, the many were constituted righteous, twese abamwemera bose, twese abemera Kristo, umuntu wese wemera Kristo, umuntu wese wakira Kristo, Bibiliya iravuga ngo kubera kumvira k'umuntu umwe
umunahinduka umukiranutsi w'Imana, made acceptable to God, brought into right standing with him. Icyo gihe kubera Kristo, kubera kumvira kwa kume ariwe Kristo, twese duhinduka, uwamwizera wese ahinduka umukiranutsi w'Imana. Haleluya. Nuko kwakira ubuntu bw'Imana. Murongo wa 17 aho ngaho muri 5:17 aravuga, for if by the trespass of the one Adam, kutumvira k'umuntu we ariwe Adam, death reigned through the one Adam, is urupfu rurategeka kubera kutumvira k'umuntu, kubera icyaha cya Adam yakoze. Eden, urupfu rurategeka. Hallelujah. Amen. Because the gift of grace, I mean, death reigned much more surely. Ariko ibirenzeho, ikirenzeho, surely, ibirenzeho, ibirenze kutumvira kwa Adamu, ibirenze kuvuga ngo abantu bose bahinduka abanyabyaha kubera Adamu, much more, ibirenze, will those who receive, niwakira, umutima wacu tugomba kwakira ubwo buntu bw'Imana. God's overflowing and grace of ubuntu bw'Imana busesekaye kuwakira, unmerited favor, udakwiriye, munakwiriye kubwakira. And the gift of righteousness, ataravuga n'imirimo yanjye, ubu impano yo gukiranuka, putting them into right standing, butuma bahagara, ibyo gukiranuka bakira bituma bemerwa imbere y'Imana. Abongabo reign as kings in life. Abongabo barima, barategeka muri iyi si, turategeka mu izina rya Yesu Kristo, kubera ko twakira ubuntu bw'Imana. Reign in life through the one man Jesus Christ, the Messiah, the anointed one. Turategeka, urategeka kubera ko wakira ubuntu bw'Imana mu buzima bwawe, wakira umugisha uwo nguwo tuvuze, wakira kwemerwa imbere y'Imana, wakira gukiranuka imbere y'Imana, ugategeka urupfu nta bubasha ruba rufite ku buzima bwawe, icyaha nta bubasha kiba gifite ku buzima bwawe, ubukene nta bubasha buba bufite ku buzima bwawe, uri umunyamugisha, uri umukiranutsi, uri umwana w'Imana, wakira ubuntu bw'Imana busesekaye ku buzima bwawe n'umutima wawe, ukomeze kwicomeka kuri Kristo, kuko n'ubutuma dutsindishirizwa, n'ubutuma twemerwa, nibyo bituma tuvuga ngo umukiranutsi w'Imana abeshwaho no kubyizera. Na Abrahamu ngo yizeye Imana bimbarwa no gukiranuka. Uko umuntu abyize, uko umuntu yizera Kristo, uko umuntu yizera ubuntu yahawe, haleluya, kandi uko kwizera, uko nako twaguhawe, twahawe twese ikigero cyo kwizera, ibintu mu gusenga urabihishurirwa, ukabyakira mutima wawe, ugahawe imbaraga zihindura ubuzima bwawe, zihindura gutekereza kwawe, zihindura imigendere yawe, ukiza uri mu gukiranuka, ubona n'imigisha, ubona na feva, ubona n'ubutsinzi, n'ubutsinzi ku buzima bwawe, ubona uva mu rwego rumwe winjira mu rundi rwego, ubona uva mu cyubahiro kimwe winjira mu kindi cyubahiro, ubona ibitangaza, ubona feva, ubona amarembo afunguye, kubera iki? Wakiriye ubuntu busesekaye mu mutima wawe mu izina rya Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Imana niyo kwizerwa, hari imbaraga, hari imbaraga z'ubuntu bw'Imana buzima bwacu. Some muri Abaroma urwandiko rw'Abakorinto rwa kabiri, Pawulo yandika Abakorinto rwa kabiri igice cya 6 umurongo wa mbere, aravuga ngo working together with him, dukorana nawe, dukorana n'umwami wacu Yesu, we strongly urge you not to receive God's grace in vain. Ntukakire ubuntu bw'Imana ngo ube kukugirira umumaro. Haleluya. Wakwakira ubuntu bw'Imana ntibumugire umumaro, nuko ibintu atabitindaho. Ngo tuvuze ngo ubuntu bw'Imana turabwakira,
bugatuma twima muri isi ariko mukuwe hari umuntu uwumva ijambo bibiri avuga ngo rekira ijambo ry'Imana rigwize rigwire muri mwe rigwire mitima yanyu hari ijambo rukwiriye kugwira mitima yacu Paul abwira abefeso arabira ngo mbaragisha ijambo ry'ubuntu hari uburyo umuntu ashobora kubyumva bikamubera information gusa cyangwa se akavuga okay ndabizi cyangwa se umuntu akabyakira akabimenya ariko hakazamo ikivanga aricyo umwuka w'itegeko kuko itegeko rimeze umwuka mu buzima bw'umuntu ku buryo akomeza kumva yuko hari ikintu yakora kugira ngo yemerwe imbere y'Imana hari ikintu hari uburyo agomba kurwana no gukiranuka kugira ngo yemerwe imbere y'Imana Bibiliya ivuga ikinezeza Imana no kwizera ikintu mitima yacu umuntu akwiriye kugira ni ukuzamura kwizera mutima we ko kwizera ijambo ry'Imana You not to receive the grace of God in vain. That merciful kindness by which God exerts His holy influence on our souls and turns them to Christ. Mitimacho akaihindura kuri Kristo. Izo mbabazi duhindura tukaihindura tukaihindura Kristo. Keeping and strengthening them to not receive it to no purpose. Budu imana tukwiriye kubwakira. Bukatugirira umumaro haleluya mu gusenga kwawe ubuntu bw'Imana bube ubumumaro mu gukorera Imana kwacu ubuntu bw'Imana butugirire umumaro tuze dushize amanga imbere y'intebe y'ubuntu tuzi ko dufite utuvugira tuzi ko dufite imbabazi imbere y'intebe y'ubuntu tuzi ko dufite Abaraso Yesu Kristo atweze. Tuzi ko dufite ijambo ry'Imana ritweze. Tuzi ko twacunguwe. Tuzi ko Kristo igihe cyose umwanzi yashatse kugucira urubanza mutima wawe. Utumbire Kristo. Urebe Kristo kuri wa musaraba. Urebe Kristo yikoreye ibyaha byawe. Urebe Kristo yikoreye ibyaha by'ubusima bwawe. Nije cyose wakumva uri mu gahinda wakumva ufite agahinda kenshi kuzuye umutima wawe wikomeze umuntu w'Imana ubone Kristo wikoreye agahinda kawe kose ngo igihano kiduhesha amahoro cyari kuri we igihano kiguhesha amahoro cyari kuri we Rwandiko Paul yandikiye Timoteo rwa kabiri igice cya kabiri murongo wa kabiri aravuga ngo murongo wa mbere rwandiko rwa Timoteo rwa kabiri igice cya kabiri murongo wa mbere aravuga ngo so you my son mungu wanjye Timoteo be strong constantly strengthened ukomere strengthened inward in the grace ukomere mu buntu Komerera muntu spiritual blessing that is to be found only in Jesus Christ. Ubuntu tubona muri Kristo gusa. No tugomba gukomerera muri ubuntu bw'Imana. Umuntu iyo yakuweho ikintu cy'imbaraga zica kubuzima bwe agasobanukira ko ari mu Kristo umukiranutsi w'Imana. Aho harimo no gukirindwa. Iyo umuntu yumva umutima we utamucira urubanza kuko abantu benshi buriya harimo n'indwara nyinshi ziza kubera umutima umuntu umutima umucira urubanza ukamucira urubanza n'icyo ntiyakoze kera umutima ukamucira urubanza n'itegeko rihari rivuga gute ariko ijambo ry'Imana ravuga ngo twebwe uko tubwiriza Kristo uko tubwiriza ubuntu bw'Imana ntabwo tubwiriza iki ubu butuma tubwiriza ba Kristo ntabwo tubwiriza ikintu gikira umuntu urubanza tumereka imbabazi yagiriwe muri Kristo haleluya itegeko ririca ni urupfu itegeko
rizana gucira imanza ariko ubuntu bw'Imana burabatura ubuntu bw'Imana buraduha imbaraga zo kwanga icyaha ubuntu bw'Imana buraduha kwima muri isi ubuntu bw'Imana buraduha kuba abantu bafite ububasha bukomeye hejuru y'imbaraga z'umwijima hejuru ya Satani kuko Satani icyo aba ashaka ni uku ducira imanza Bibiliya avuga ngo Satani abonye imbaraga z'itegeko arigenderaho kugira ngo iyo tegeko rigire uko riducira imanza mitima yacu ariko Yesu Kristo uko yaje kuzuzira ya tegeko yafashe ngo y'amategeko yose yaturegaga ku musaraba yategeko ku musaraba araribamba akuruwa ikintu cyose cyaturegaga kugira ngo tuyuzuzwe tuzurwe tube basha twingire mu buzima busha twingire mu buzima bufite imbaraga twingire mu buzima bufite imbaraga haleluya itegeko yavuye ku mana itegeko ni rirera itegeko ni ry'Uwiteka ariko ntago riduha ububasha ahubwo riradushinja ntacyo riraduhinduraho ahubwo riradushinja ariko ubuntu bw'Imana iyo buje ntibudushinja ariko bukanaduhindura ubuntu bw'Imana ntibudushinja ariko bukaduha n'imbaraga hejuru y'icyaha ubuntu bw'Imana burahasa bukazana na iyo transformation ariko itegeko ntirishobora guhindura umuntu n'umuntu urwana buriya mbere uko umuntu yabaga akinakizwa atarasobanukirwa neza atarakira neza no gusobanukirwa ubuntu bw'Imana mutima we wisangaga wenda ujya imbere y'Imana usuzuma umutima wawe wihana wikubita imbere y'Imana wicuza ibyaha ukariko twigisha ukariko kwihana ukicuza ukarira ukishanyaguza ukiriza ariko warangiza ukisanga ntabwo urimo guhinduka na mbaraga cyangwa se bikava mu mbaraga zawe na will yawe ariko Bibiliya avuga ngo Imana niyikora muri twebwe ubuntu bw'ubuntu bw'Imana bwo kuba imbaraga z'Imana n'Imana gukora muri twebwe icyo gihe ni za mbaraga z'Imana mu mitima yacu zizana guhindurwa munakumva harimo gukora kw'Imana mu buzima bwa no mutima wawe niyo transformation ikagendeza kubera iki hari imbaraga zo kwakira ubuntu bw'Imana umuntu wese utakira ubuntu bw'Imana uko twatangiye abaguye iyo yasubiye mu itegeko kuva ko azatsindishirizwa n'itegeko abaguye akava mu buntu bw'Imana ariko iyo wakira ubuntu bw'Imana umutima wawe buguhesha gutsindishizwa buguhesha imbaraga buguhesha kuba umukiranutsi n'imbaraga zo gukiranuka zituma wanga icyaha haleluya rero nituka abantu bakira bibiliya cyiza cyane ntavuga not in our own strength atari mu mbaraga zacu for it is God kuko ni Imana ubwayo who is all the while effectually at work nabona ba Filipi 2:13 effectually at work ni Imana irimo gukora in you niyo irimo gukora muri wowe energizing and creating in you the power and desire Imana iraguha imbaraga muri wowe ikaguha izo mbaraga no kwifuza both to will yubishake and to work for his good pleasure and satisfaction and delight hallelujah icyo chance kiza mbere chance kivuga abantu dukunze kuvuga ngo agakiza kacyo turwane nako dutitira munaru arimo kugeza guti abana agakiza ke kugira ngo akirankire Imana arwane no gushyiranukira Imana arwane no kwihana arwane no kugumana ka gakiza ke dutitira ariko ijambo ry'Imana
ako gakiza dukorera tuba dukora muri twebwe nubwo tuba tugakora ariko ngo ni Imana ubwayo ni imbaraga z'Imana ubwayo nirimo gukora neza muri twebwe irakora muri twebwe imbaraga z'Imana zirakora muri twebwe imbaraga z'ubuntu b'Imana zirakora muri twebwe zikazana guhinduka zikazana guhindurwa zikazana ubuzima umuntu akanezerwa mu mbaraga z'Imana akanezerwa muri presence y'Imana akanezerwa mu mwuka w'Imana akanezerwa mu gusenga akanezerwa muri Kristo akanezerwa mu ijambo ry'Imana akanezerwa mu muco w'Uwiteka akanezerwa muri ubwo bw'Imana na presence y'Imana mu izina rya Yesu Kristo haleluya ibi nibyo birimo icyubahiro cy'Imana bikabamo butsinzi bikabamo amahoro haleluya dufite amahoro hagati yacu n'Imana dufite amahoro hagati yacu n'Imana turi abana b'Imana soreze muri kiri cyanditswe muri urwandiko rwa Yohana igice cya mbere murongo wa 16 For out of his fullness kuva mu bwuzure bw'Imana For out of his fullness abundance we have all received twese twarakiriye all had a share turasangira and we are all supplied with twahawe kuri uwo buzure one grace after another ubuntu bugeretse ku bundi and spiritual blessing upon spiritual blessing imigisha yo mu mwuka yongeye kuyindi migisha yo mu mwuka and even favor upon favor n'igikundiro kigeretse ku kindi gikundiro and gift upon heaped upon gift n'impano igeretse ku yindi mpano haleluya ibyo nibyo twakiriye yakire mutima wa mukwizera uzarushaho gukunda Imana kandi buriya uko umuntu yumva ubuntu n'imbabazi yagiriwe gukunda Imana biroroha no kwanga icyaha birakorohera atari ibintu baguteye mu boba atari ibintu bikomeye umuntu yakumva yuko byingaro ariko kubera kumva ubuntu bw'Imana biduhesha imbaraga hejuru yica twakiriye muri ubwo busore for out of his fullness abundance abakira ubuntu bw'Imana busesekaye nibo bima muri isi wakire ubuntu bw'Imana ku buzima bwawe muri ibi bihe wumve imbabazi wumve ubuntu bw'Imana kandi ukomere mu buntu bw'Imana ntuzabwakire ngo bupfe ubusa mu buzima bwawe n'umutima wawe ntuzave mu buntu bw'Imana ugwe usubira mu gutsindishirizwa n'amategeko no gukiranuka kwawe wakire ubuntu bw'Imana no gukiranuka kw'Imana ku buzima bwawe mu izina rya Yesu haleluya Yesu aba umugisha kandi ufate iri jambo mutima wa mukwizera urisengeremo uryisere ubone kunesha no gutsinda mu izina rya Yesu haleluya tuza Muya majwi tugushima wowe nyiringabo tuza muya majwi tugushima Uwe nyiri Nyiri chuba Hiro Ukwiye gushima Uwe nyiri ngabo
Uza Muya Maji Tugu Sima Owe Niri Chua Hiro Ukwiye Gushima Wowe nyiri ingabo tuza muya maji tugushima wowe nyiri nibusha kwakira Yesu mwami n'umukiza wawe Shia guhamagara kuri ya numero iri kuri televiziyo yawe Yesu aguha umugisha turabasengeye amahoro y'Imana abandi namwe mwakira ubuntu buseseka imitima yanyu mukomeze ijambo n'Imana amahoro y'Imana aganze ku buzima bwanyu no mu mitima yanyu mu izina rya Yesu Kristo wakire uwo mugisha wakire uko kubohorwa wakire gukira indwara mu izina rikomeye rya Yesu Kristo w'i Nazareti kubaho kw'Imana ganze ku buzima bwawe ndatura feva y'Imana n'umugisha w'Imana ku buzima bwawe mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti urakoze mama Imana yacu ko kubimbimba yawe twakize indwara kuba amaraso yawe twejeje ibyaha byacu turagushimira mama Imana yacu tugwa cyubero uyu munsi izina rya komeza kuba no gushiba hejuru ni mu izina rya Yesu Kristo dusenze twizeye amen amen Yesu aba umugisha amahoro y'Imana abane namwe mukomeze kugira icyumweru cyiza amen amen